Nko mu Rwanda bicara bakavuga bati: "Ah, hari ikibazo cy'urwangano hagati y'Abahutu n'Abatutsi, igikwiriye nuko tubashakira umuperezida rwose ukomeye, hanyuma bagategekeshwa igitugu, nicyo gishobora kurangiza ikibazo." Nkavuga nti ibyo bintu ntabwo ari byo. Aho ngaho muba mwagiye ku ruhande. Icya mbere cyo, ntabwo ikibazo cy'Abanyarwanda ari uko ari Abahutu n'Abatutsi. Ikibazo cy'u Rwanda ni ukugira imiterere y'ubuyobozi iha agaciro buri Munyarwanda wese, kugira inzego z'ubuyobozi zituma buri Munyarwanda wese yumva yisanzuye, atekanye, agatanga igitekerezo cye ntagire umukurikirana, agakora ibikorwa bye by'ubucuruzi, by'ubuhinzi, nta muntu umuhungabanyije. Donc ni ibintu nk'ibyo ngibyo bikenewe. Donc izo nzego dukomeye, dukeneye kubaka inzego zikomeye, kuko arizo zatuma zikanarinda n'ubwisanzure n'ubumuntu bwa buri Munyarwanda. Politike nkora ntabwo ishingiye ku marangamutima. Politike nkora si ubutabera bwanjye nshaka, si ubukungu nkeneye. Nkora politiki yo kuvuga ngo akarengane tugace mu gihugu, twubake ubumuntu. Ubwo bumuntu rero bureba buri Munyarwanda wese, bureba buri Munyarwanda wese. Donc ntabwo ari ukwirebaho ngo urebe n'aba ari uvuga ngo bibonamo, kuko n'abo bantu ndabira nkavuga muri politiki tugomba gukora, bariya bagomba kuba barimo. Ndavuga u Rwanda rwacu uko rungana, buri Munyarwanda wese agomba kugiramo umwanya we. Noneho icyo nsaba Abanyarwanda ahubwo ni uko tugomba koroherana, kuko miliyoni cumi na zingahe, hafi 14, ntabwo dushobora gutekereza kimwe, ntabwo dushobora kubona ibintu kimwe. Icyo tugomba gukora ni ukwihanganirana, ahubwo twumva turiya no Munyarwanda, ukubaha, ukamwumva, ukunubaha n'ibitekerezo bye, ukamwumva, ukabona n'ibitekerezo bye. Gutukana, mpora mbivuga, byo ntacyo bitumariye. Donc gutukana kugira gute ntacyo bimariye, usubiye kuri bitatu bitaca umuntu, ariko ni no kubura ubupfura. Mu Kinyarwanda dusanga mu muco wacu wo kugira ubupfura, ukamenya kubaha umuntu niba utubaha n'ibitekerezo bye, ukaba ufite uburyo ushobora kubimubwira utamututse, utamwandagaje, utagize ute. Tukagira ubupfura nk'Abanyarwanda. Ariko gutanga ibitekerezo, kugaya umuntu, kutamushima, ni ibya buri muntu wese. Ariko icyo ngira ngo Umunyarwanda yumve, ari abo bari hanze, ari abari imbere mu gihugu, nicyo ngira ngo numve nuko buri Munyarwanda yagombye kwishyiramo kumva ko muri uru Rwanda buri Munyarwanda wese afitemo umwanya we. Umunyarwanda ukunda, Umunyarwanda udakunda, menya ko wese afite umwanya we. Ahubwo uvuge uti: "Turabana dute? Turabana mu bwubahane, turabana mu bworoherane, turabana mu bwuzuzanye." Nicyo tugomba gukora, kwiyubaka nka une nation.